kugusuza biremewe eh barambi iyo mbonye inkoni ndatinya rega ba nakibazo ubundi mfurigenda n'inkoni n'amahoro utara ubundi ku isoko urumva ikintu size urumva kidafite amafaranga ni ikintu kitwa ibigori abantu babaturage rero ugasanga urumva barimo barahomba kandi ibigori ibyo nabonye nta byinshi eh ni ibigori babatekamo iki tuzi ko abantu bafunzwe babarya imvungure babyita ngo nimba ngo n'inyama ni ibigori ngo ni isake muri gereza ngo ni iki ngo ni inyama ngo nimba ni iki ngo bayita isake muri gereza isahizi rero ubu kintu gitunze abantu urumva ni agahunga konyine Of course ni ska cheketo mugaje akina n'abana ukina n'abanyina se batandukanye mu cyo giye tandukanye sibanganya inkuta na senyi nanga sana mitima kubanwe cyo ngurura mugaje turi mu majwi ushobora kumva za kuba menshi kubera ko imana yarabikoze ndashimira abafana banje ndashimira abakunzi banje ndashimira abakoze like shana sana comment kuri Kigali News 500 ndetse no kuri Large Empire mwarakoze subscribe turi habiri tugiye gutungura abantu ndi kumwe na G1 tugiye gutungura abantu turi mu gihugu cy'ababanyi turi mu gihugu cy'Ubugande ejo ni mwabonye inkuru twakoze umuganga utanga ubutunzi umuganga akijije abantu ariko byarangiye namubonye ariko no mu yindi nkuru nzamubona ariko ngiye gutungura abantu uwa mbere ni wowe seka abantu birukanze ntago ndi igisima mw'abantu bazi ukansuhuza giwabonye rega abadamu bazi siporo ubundi tujye kubahiga banafunze umuryango rega bagande baraducitse sha tujye gutungura abantu aribyo nshaka kubabaza muri gahunda twiyemeje ni yo gutungura abantu Kigali saa 5 Large Empire Salamu wanjye Nyamahoro se Salamu musaza Meze neza se Mba se mba nkubwire se Ba nta kibazo Urambwire Eh Urambwire Acho cha kubaza Aya wa ya wa rekunda Nese utere agahene ngo nere kukubaza Karek Musa Sigaho sigaho Ako na mutima mu Nese ago ndi gisa ko mutinya abanyina ba mana Apa ubwo wenda abantu ri gufata amakuru Korahi Urara mama? Naramutse. Namahoro. Ino munzani. Iyi ni intebe. Ugiye mu kazi ariko. Kazi keza ariko. Yego. Roho Garafre. Narimi. Ndashaka kuguha 1,000,000 cy'amanyarwanda. Nagikoze ikina aha. Nagikoze ikina. Asaga agacupa akanywe rubuntu. Aka. Abana, mujye inyuma ntabwo byemewe kujya muri kamera, sibyo? Mwaba mukoze turabashimiye. Ariko uratukuye. Ndabura muntu mu Rwanda ntabwo bihaba abadukurikiye umva no muri Amerika nzagire ngo wagikoze ikinaha umwana wagiye inaha kubona umuntu kuvunjira byakugora byagorana kano kaga bakita gutse aka ngaka aya ni amangurutse ni ikibango ubu ni amangurutse wateguruka ugasaza nisi abantu bino ko batinya itangazamakuru abari mu cyaro nawe urabibona hari igihe umuntu aba abonye umuntu bwa mbere ugasanga ntashaka kumuvugisha ageze ubwoba kandi mu Rwanda bari abaniga gusa mu Rwanda nta kibazo bakoze Imana izaguha amafaranga n'ubuzima imbere ni heza urife tugende ndabatungura ndabamara kugira ngo none urabyemere ngiyemo hariya tugende tugende noneho abadukurikiye mu nabimenye abenshi n'abenshi n'abagenda n'inkoni mbonye inkoni ndati tujye salama garafe kugusuza biremewe eh barambi iyo mbonye inkoni ndatinya rega ba nta kibazo ubundi mfurigenda n'inkoni n'amahoro te boss umwana wagiye abanyamakuru rata bagenda mwiganira n'abaturage mu bice bigiye bitandukanye nitwe siyaka kora kuri radio nkora kuri youtube channel yitwa Kigali News 500 ni YouTube bantu bose barimo baratumana live ubu ngubu isi yose nabibonye
Ako nakwibwiye ushakumbwa izina ryawe n'arimbwe nacyo bitwaye. Meze neza ariko. Meze neza. Kene twagirande Fred. Pardon? Bugirande Fred. Bugirande Fred. Ubwo no butunze cyangwa senze ubwari bwo bwaranze bwaranze. Uramuze yarote bugirande. Ako arimo mu Kinyarwanda harimo ibintu byinshi bitandukanye. Eba ari ubuntu. Eba ari ubugome. Eba ari ubukene. Eba ari ubukire. Masara atari kwisi burira hari eh so buhinzi n'ubworozi ni babibonye se none ubwira nabyemeze kama marebe none irani hene ni babeta cyo ko nani yeze eh zumi dev dev nani horo eh nese komo nifite amahembe hene gira amahembe zira yagira giba rabibonye eh ana chakose meze neza ariko nta kibazo rwose ubuzima bumeze neza fresh buragenda rwose nta hari ikintu ushobora kwisabira saba gukurikira hari ikintu ushobora kumva ati wenda umunyarwanda avuga ngo nabyera ngo ikimunga se umuriro turawufite amazi arahari amashuri arahari ikindi dusaba na ndumva nabo n'amahoro arahari gusa ikintu numva abaturage barira ni kimwe abahinzi ibiciro ku isoko nta bindi ntugire ikintu mbaza n'icyo abahinzi ibiciro ku isoko bayamaze mudukurikiye abahinzi ba barabuze cyangwa abantu babahakazi ishiro by'imyaka yabo yeze nicyo kibazo numva bafite niyo marera yabyo hari ntabwo numvise neza n'abakiri ababona se cyangwa bagurira ishiro kuba biri hasi gusa ugahinga ugasarura ariko wajya ku isoko ugasanga amafaranga baguhaye baragupfundika ubusa cyane urakoze cyane mana kurinde saa nawe niko bimeze cyangwa ari bimusha niko bimeze papa ibiciro ubuhinzi ibiciro ubwo wahinga ukamara hafi umwaka urumva utagiye gusarura wajya ku isoko ugasanga ibiciro biri hasi icyo se wabona ibiciro twasanze bihwana n'ifumbire ya leta gusa tugura nta kindi ibiciro birahwana n'ifumbire ya leta nta kindi ni nk'aho duhingira ifumbire gusa kiro cya 280 ubaze ikifumbire uko kigura wumve aho biri buhurire abari mu Rwanda abari Bugande abari i Burundi wereka tuyinyegeze gatoya n'abari hakurya hariya mu Bisizi urumva za Gisenyi abayobozi bose mudukurikiye ibiciro ku masoko ngo biri hasi urahinga ugasarura wajya kugurisha ugasanga urahombye usanga ntacyo wakoreye ndi umunyarwanda iri imbere cyane murakoze reka mubone mwatamubanije njye mvugira rubanda nanjye nta kibazo navugiye muri rusange uvuze nanjye navugiye muri rusange reka burya ikintu cyambwiye ngo ni amakuru hari umuntu ushobora kuvugira kandi ibyo nkubwiye nzagaruka mbwate umusa warakoze imana izo waguha umugi ko nzagaruka sawa urakoze cyane umeze neza bashyiramo umwana w'abandi nyako bashyiramo umwana w'abandi si kumwe n'ababyeyi akiri muto reka umwana muhisha oya ubaza umwana nyamwe nanse mu rugo n'umushyiramo ababyeyi akiri muto oya ntabwo ndi muto ntaru ubu ntabwo ngaho rero ntaru ubu ushyuhe bwa kera mvuri ya bintu avuga ngo bwari ubushyuhe ntabwo ufite imyaka ingahe rero cy'icyenda aracyari ribupe 19 ari imbogamizi ubundi iwacu mu Rwanda urumva bashyizeho abantu babyari babo bakiri batoya kubafasha muri aya matsinda bajyamo nabirahaba urabisaba urakoze cyane arivi nakubwiye ngo tuzadutambika ahantu hose tuzadutambika reka ino niganyiganirise urumukanishyiraho ati cyangwa ukora mu bintu by'ibijyanye n'umuriro ngiye nkora mu bintu bijyanye n'umuriro umurenze ni hehe eeeh umuriro nani fresh umuriro si ibyo kuri uyu munsi natwaye icyo cyo ku muriro wabuze ikibazo ngo guhera nijoro nta muriro ariko mu kanya ibyo tuvugana aba bakuru ntabwo wanyuze hano wabaye wushyiraho interasi amasaha bindi bya kumuriro wahageze abantu bajya kwiyahura mu mashanyarazi babwira iki
abantu bajya kwiramo cyangwa abantu ngo babanze ngo umugore yamucinye imanga ibiki n'ibiki n'inaga ngo baba yabuze ubwenge ntabwo namye akabari mu isoko yego ese hari umuntu umubwiye ginahango ibintu bijyanye no guhinga ukeza kaga ku isoko urumva gasanga ibyo waruhiye kandi ngo ubonye mu gutahira ifumbire mu kazi ka kaburi munsi abamamatsinga ni toronovisi iyi ni ipensi izi ni insinga n'imiki iyo ngiryo ni itaka naho habemo imboga imbogamizi naho habemo imbogamizi imbogamizi umuntu ahura nazo buri munsi na kazi katagira imbogamizi wakisaba icyo badukurikiza ngo bongere izo mbogamizi basi zibe nkeya nuko bitaba imbogamizi kugira ngo zibe nkeya urabona ni ibintu byinshi biba bisabwa ariko bitewe n'ahantu turi nta kintu warenzaho ni ubuzima tuba dusanzwe tuzi hari igihe bigenda neza hari n'igihe byanga ariko ubwo byagenze neza reka dusome bigenda neza kuko nyine gahunda ni kumara cyane gahunda ndi umunyarwanda ubwo ndi mu gihe cy'igihe gahunda arive naho ari ahantu ga danse abana b'abandi hoya nyazagira umuntu mpamagara ngo kamera ngo habaye n'isoko naryo turarijyamo tubaze ibiciro ku masoko telefoni zo kwa zinye nginango muriro wabuze ariko mfite n'ibiceri hano urarebe ikintu nzakukuguriramo twigire mu masoko twigendere mugurire nkuko nsa muri sengisi inaha irahaba ivuga nde abana shi mwagiye mwakumbye nkuko mukanyuze sibyo bati sibyo rero turi abanyamakuru batandukanye n'abandi isura batandukanye mu cyo gihe atandukanye hari ibiko bifite ubwoba u Rwanda Ubugande imeze fresh ariko muri Congo atansi salama wanjye salama ncuruza inkoko ngiye ncuruza inkoko niko nangaye biterwa n'uko imeze ntiwanyeretse se ariko ntumi pondeze uhereze inkoko y'inyarwanda ariko ntumenye unana nkwereke aho ugura aho ngura ndashaka iyo uguri ndashaka iya izawe uhita icya uri umukomisiyoneri wahita ukirisha magana ane usigarane ijana urahombye papa uraho ese ko wifashe gutya ndashima nyine twahise yako ni umunyamakuru n'imana ajyana n'igana n'abaturage bisanzwe bavuyemo magana ane kandi ijana haba ibiceri bihari rwose ibiceri byarabuze cyane niba atari ikibazo ni ikibazo cyane umeze neza ariko nta kibazo hano twinjiye ubu ngubu mu isoko ni isoko rya Nyagashyanga ariko ngo abantu b'inaha urumva barahinga bagasarura bajya ku masoko gucuruza ugasanga nta ibyo bakoreye byose barabibuze kuko ibiciro ngo ku masoko ibyo bajya gucuruza usanga hari igihe ngo barasaba ko ibiciro iyo bajyanye bari kugurisha nimba ari ibigori nimba ari ibitoki nimba ari ibiki basi bakaba amafaranga akazamuka cyane izo mbaga bazimufite gira icyo bisaba na bazo bakurikira aka kanya isi yose niba turi live isi yose niba turi yaba mu Rwanda yaba muri Amerika niba turi ngira abayobozi ati bayobozi turashaka urumuri nibo bahagura se bo barabigura ni n'abanyamakuru n'abaturage turi ijwi rya rubanda ubwo namwe muzi igikenewe nyine se musaza twamwigaho bitumutekereza naho umusaza ntacyo ashaka kuvuga kandi ushobora kuvuga ngo abanyamakuru nk'inzara iratwishe ugasanga hari n'ibyo uvuze rumva utana ubundi ku isoko rumva ikintu saa hizi rumva kidafite amafaranga ni ikintu cyitwa ibigori abantu b'abaturage rero ugasanga rumva barimo barahomba kandi ibigori ibyo nabonye nta byinshi ni ibigori babitekamo iki tuzi ko abantu bafunzwe baba barya imvungure babyita ngo nimba ni ngo n'inyama ni sake ibigori ngo ni isake ni isake muri gereza ngo ni iki ngo ni inyama we nimba ni biki ngo bayita isake muri gereza isake rero ubu ikintu gitunze abantu urumva ni agahunga konyine kurya kawunga nta kindi
Buraya mama ngari mu bizi kandi yiteze. Nkubwira yuko ni zawe. Shiraho. Ubu mufuka w'ibigori na. Shiraho. Ntabwo ubu mufuka w'ibigori wagura nk'ibitoki bibiri. Wapi nago byavamo. Mufuka w'ibigori umpema nk'ibiro bingahe buri. Haruva 230. Urumva ariho nugira 210. Ukabagaza ngaho. Ntabwo yarenga nk'18 cyangwa 20. Ubu ibitoki bibyo bagaza ngaho. Igitoki, igitoki cyiza. Amake udafite inote 12 ntabwo wakibona. Hariho n'icya 15. Kigura 500 cy'igitoki kandi kiro cya 500 ntabwo umuturage yagura igitoki afite abana benshi ngo bazahage. Ibirayi? Ibirayi kiro ni 400. Bayobozi bacu musema imyaga n'ukuri ibiciro biri hejuru. Uzi kuba wakeza igitoki ukakigurisha n'3000? Wakiza ngo usaka akakigurisha 15? Bayobozi bacu n'ukuri icyo mugomba gukora ni abaturage barimo barahomba ahubwo abantu babagurira bakunguka. Akoze. Yene twese yaka. Salamu karafu. Ambe kote nk'iryanjye k'iryanjye n'izindi nk'iryanjye. Ucuruza inkoko? Ucuruza inkoko nate? Ucuruza inkoko nate? Ucuruza inkoko nate? Ucuruza inkoko nate? Ucuruza inkoko Bos, çocuğum. Ne? Çocuğum. Boş. Ne zaman? Hadi bakalım oğlum. Çocuğum o kadar. Tabii iş. Ne çocuğum? Şarkı saat, şarkı yeni yarı. Ben de mi geliyorum? Ne zaman da senin izan? Ben de. Sus. Hayır, sıra ne yapalım? Ne izin beş? Bu şarkı. Ne ama kapı beş? Bu şarkı. Yeni yarı kuanda. Ne yeni yarı kuanda? Fıtın cim. Evet. Mani kuanma falan. Rakoze cyane. Arivi. Ni wari byo ni jiwani ni bani. Ngiye kuguri hen, ngiye kuguri hen. Ndazenguruka abantu badukurikiye, cyane cyane abantu bo mu mahanga. Nimwe gacambone show zo mu bihugu zitandukanye. Sana mafasha yanjye. Imana iguhe amafaranga n'ubuzima. Ucuruze ne ucuruze hano? Ucuruze. Nasıl hangi? Vav. Ego. Çoruzi hele, çoruzi namı çoruzi. Buna mı ya? Bu ya mı ya çoruzi hiç? Rama bir gün bu kadar çıra ne yapan, çıra ne yapan yiyen. İmamu, iyi, imamu mami fuga. Nuko, mani yeteri Rwanda. Kiraza kumun zoga, uri musu imyaka 18 cyangwa musu imyaka 20. Kandi nanone umwana nagakoreshwa imirimo ivunanye cyangwa umwana nagakwiye kuba ari mu rugo mu gihe cyo kwiga. Mu Rwanda kwiga ni ubuntu. Asaba batembereje. Kameramani batembereze bose ariko. Twe twasuye abaturage nta imitima mubi. Twe turi imboni ya rubanda. Batembereze hose. Si abantu badukurikiye. Iyo namenye kuri sikirini nyamuna mujye muduha n'amatike. Tubereke show. Turi mu ntara z'u Rwanda. Turi ahantu bita i Matimba. Ahantu bita Matimba. Impande y'umupaka w'u Rwanda ndetse n'u Bugande. Ngo namwere kandi ahantu tujya dusoza. Ko tuzajya episode ku yindi. Raji Impala, Kigali News. Salama garafe. Abanyamakuru, sinzi nimba kamera nta kibazo gikora. Umudari ya bicira ku masoko agaragaza gute nibyo n'ibindi bicira birahenze buryo umuturage avuze n'umunyamakuru kamugera wa rico bifasha muri leta bihenze gute tubona nyine ari ari bicira yena ziri hejuru nawe urabibona yenda ugere kiriya wumva n'espar hari umuntu wambwiye ngo porosheri ngo ngo turose ngo zingara niba zazingara turose kandi kigali gura igihumbi ngaho cyane nyine amazu abahe abari make abayobozi mudukurikiye ibiciro bye ngo biri hejuru kubera ko ngo nta muturage wagurira burusheti igihumbi aho kwa kwari turuwasa abasha kuyigura nibwo bushobozi bwe ari njye ko kugurira ihene ako ntabwo nyimuguriye nyimubwiye mu magambo turayijyana yese Okay. Yabonye mu mama. Bravo, I'm proud. Bravo neza.
Çorizyonu çangwa da kuburi hene. Aramunu mugiye ngo ibiciro ko bijyanye ngo ni hene birahenze byifashe gutse kwa ko twebwe turi muri rubanda tumwe turavugira abaturage twavuye Kigali twebwe nibwo nkigera hano ngiye mu isoko uje kuyigurisha njye kuyigurisha ariko ngera mu isoko urashaka amwanga ya buri gacira 45 45 kamera ino nama ese umuntu wayigura yayabonamo yayabonamo turumvikana kameramani hari abantu nashaka gufata amashusho Okay. Ne zaman mı? Arumuntu wambwiye ati urumva nazigara ni turuwase kandi Kigali ni igihumbi ari 300 ariko nabwo hari ni 500 biterwa n'aho ibintu biba bisumba arumuntu ati mutuvugane rwose ibiciro by'ihene biri hasi cyane ntabwo biri hasi ngo biri hejuru ubwo nari ngucuritse ibiti nzamura hejuru ngo biri hejuru biri hejuru ku muturage ufite ihene hamwe nawe ngo biri hejuru bisume byiza rata ibyo byiza ariko kujya hasi nanone ngo hari umuntu bibanza kujya hejuru hari abantu ne ihene ubu ihene ubundi mucyazi rahe ihene 70 ihene 100 ijana sana ni ikimasa cya danje oya biterwa ni ni yariye yudo yaka Ne yapıyorsun? İbigori. Hani nabyumvise. Biragura 180. Kuki byo bituri bikajya hasa. Kandi byo bikuri. Akantu bose nako barya mvungure cyangwa akahungagira. Ariko akantu hava mu gikoma hava mu gahunga hava mu mvungure byose. Kuki byo bituri. Ubwo mwavuganira n'ibigori bikurira. Oya babwiye hari. Utuje babwiye. Mwebwe mwavuganira ibigori. Nyine. Kuki mvuga ku bindi n'umwe ku byo kurya. Ibiro cyo bicurira no kurira. Ubwore. Karaneza mugabo. Ibigori ko bicuri ibindi bikuri. Ni ukuvuga n'ibigori byurira cyangwa ibintu byose bicuri bimanuka. Oya, n'indi bintu byurira nk'ibiribwa mu kinini cya 5. Kuki ibigori byo bitabuye agaciro ngo bizamuke. Ubwo bikamara. Kuri cya 5 cyo. Ni cya 5. Babura bira bingahe byo 5 cyangwa 2. No, no. Wakora angahe 2000. Wakora 2000. Wagura kilo kimwe. Ki cya 5. Ariko abayobozi badukurikiye.
Gendi Karangazi. Mutara. Turi mu Mutara. Impande kimwe bana hayire ni Buganda. Hijya ni Buganda nyine. Angari Karanga isoko batanga. Ni Nyagashanga. Abayobozi mudukurikiye. Ni isoko rya Nyagashanga abaturage mu bibazo bafite. Nyakubahane byurire byurire bari kutwiba rwose bari kuza waburi kubigenda ugapfa kubimura. Ni 40 n'amafaka bigomba. Imbuto imbuto ni cyatari mutuvugana na bibiri umukozi umukozi ayikorera icyatari n'ibihumbi bitatu kuki mutiriza n'ibigori ngo tugurishe tugure n'ibizamuke bizamuke umuhinzi ubugira saa 5 mana arambiye arambiye ngo mwabijyanye mu nganda byose nkako tufite inganda tutikorera twabijyana he ako sizo nganda niko abaturage bose bazizi mbe kare Bizi turazizi. Umuhinzi ari hejuru, imbuto irahenda, ariko ibyo duhinga ntabwo bihenda. Ubu tuvugana ibigori byuri. Ubovora ibigori kugira saa 5, inota y'ibiri. Ikiro cy'ibigori kubovora ushyira hasi, ni 20 kubovora. Leta y'umwe kandi batwumvise neza cyane. Kwa kane kuri gahunda y'ibitaro. Gahunda. Ntabwo cyora umusaza. Iterambere mwagize hano nk'iri iterambere wezeho ni byinshi kuri ihe icyambere cyo gatukeza amazi arahari imihanda irimo irakorwa byose birahari cyo tubura ni isoko muri Jyabega muri Jyabega dukeneye isoko kabisa Jyabega dukeneye isoko kamera bitubereka ni isoko iri ni ryo ariko Jyabega nta soko dufite rwose umva duhahira kure ibaze kujya hano akari Jyabega aha tubyaho turangaza ni Nyagashanga turi ariko nyine natwe abana umva dufite ikibazo Jyabega nta soko tubura ibyo kujya tugahahira kure rw'imiyaga ariko Jyabega rwose dukeneye isoko ni ukuri Jyabega bakeneye isoko turi mu isoko rya Nyagashanga ni umuturage waje wari waje hano gukora iki kugurisha ihene bakuguri banguriye ntari 50 nagura kantu nyine ikintu nimo numva hano cyiza kigezweho ubworozi imyaka irahari ibigori birera ibishyimbo ariko Jyabega rwose mumva dufite ikibazo cyo kubura isoko dufite ikibazo cyo kubura isoko rwose cyo guhahiramo ibintu by'imyaka ni amajwi n'amashusho ni sawa rakoze arife kadusoreze hano episode indi ya kabiri nayo tuzajya dutembere tujye kuva hano tugera mu bantu bacuruza ibijyanye n'imyenda n'ibiribwa tuva hari ihene aho twaciye mwabumvishe ariko abayobozi mudukurikiye twe tuzatubaha amakuru muze mukore ibyo mugomba gukora mu kwa karindwi gahunda no gutora umusaza cyane